Uriya mugabo w'igikwerere umeze kuriya aranyerera ukagira ngo ni abana b'impinja. Uyu mugabo wanjye nyarandi yarakuburiye n'ukuntu musobanukiranya mu nzu. Imvura haraboze, mbyukira amasuku none nibona nicaye aho ngaho numva nazengereye kubera amasuku. Umugabo yarakuburiye, narasenze, ubona mpora mu butayu ahantu hose bamusengera, ariko bimaze kundenga, bisigaye bituma ntakiranuka, kwihangana byaranze, mbese nanjye naraguwe, narageragejwe, ndi mu kigeragezo gikomeye. Ni ukuri ufashe usengere mwene data, ndumva kwihangana bimaze kunanira, kumwihanganira byarananiye. Tanti. Barasenga, barasenga. Barasenga se kandi barya, uragira ngo batumaraho ibintu? Wajya ukababwira bagataha. Burase nta mafaranga bafite, barajya gusa. Ntayo, bari aba bari imbunga, bagenda barya, barya aho bageze basaba. Ubwo reka nkubwire, reka tubabwire batahe. Batahe. Hajya ubwo. Nibatahe, nibatahe, kuko Ariko- baradusenya. Ibyo kurya nabonye harimo n'ibiro nka 3 by'ubugari, harimo n'inusu y'umuceri n'ubunyobwa nk'akarobo. Urakora ibyo, ukora ubugari n'umuceri, ubundi uvange. Ubwo si cyo cyemezo ukigumyeho koko, uragihamije? None se reka nkubaze, kuzi kunyara k'uburiri, kuzi kunyara k'uburiri, urabona bari abashyitsi batari buguseke ugaseba kandi ukamwara muri karitsiye? Bazajya babihanura nka kuriya bagenda bahanura. Ngaho ndebera nk'umugabo unyara ku buriri, nkaba narakugiriye ibanga nta muntu ubizi, bari ahantu baharare batahe babimenye. Urumva uzashobora gukizwa? Wababwira bakitahira kugira ngo usebe. Cyakoze aho hantu. Ntabwo nkiguserereza ngo unyara ku buriri. Niba ruriya ntabwo bimungoye, numva ngo anamesa n'imyenda y'umugore ngo n'amakariso byose ntatinye kumesa. Imyenda y'umugore, uvuga ngo anyara ku buriri. Ishyano ryaguye. Amashimwe yawe ibihe bidashira, oh Yesu we, tugushimiye ibyatubayeho byose, tukuragije n'ibiri imbere, oh Yesu we. Imirimo yawe iratangaje, imirimo nzira ntihafunze. Ariko ngira ibibazo bagenda kanda njya aha hantu, wenda hari ikintu naza gukura. Ese musaza wanjye ati nta kintu amfashije, kandi nawe ubwe nta kuntu ameze. Reka njye kuri uru rugo, wenda bamfashe. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Uraho? Ubwo. Icara. Tantine, nzindukiye ahangaha kubera ibibazo mfite mu rugo. Rwose ni ibibazo gusa. Musaza wanjye nawe nta mafaranga afite namba, kandi ibintu byose byanciranye, yewe n'amavuta yo kwisiga ubu simperuka kwisiga pe. Rwose tantine, mwamfasha nibura naho mwaba amavuta yo kwisiga, mwaba mungiriye neza. Sha, ihangane pe. Muri iyi si rero hariho ibibazo byinshi. Buriya nta muntu uba udafite ibibazo erega. Nubwo ubona byakurangiranye, ujye wiyambaza Imana, usenge. Nawe undi ibibazo byo ni byinshi kuri iyi si nyine, ni ugusenga, kuko ntabwo wajya ugenda uganyira buri muntu wese. Buri twese tugira imizigo tugendana. N'ibibazo twikoreye n'ibiba bitubangamiye, nawe icyo tuba turi aha ntabwo ariko gusubizwa. Ubwo nyine ihangane, cyakora nyine ubwo reka nze nguhe amavuta yo kwisiga. Ubwo nyine ugize n'ikindi kibazo waba ufite wazajya umbwira, ariko hagati aho ngaho nyine ujya usenga n'Imana, kuko niyo twereka ibyacu. Umwana w'umuntu we nta kintu yagufasha, ariko Imana niyo ishoboye byose. Ariko se tanti, nk'uko mfite ibibazo byinshi, wenda nshime kuri abo umpaye ayo mavuta, isi cyo kurya ndagikura, ahubwo wenda reka nishakire umugabo bigira inzira. Yego wa mukobwa we, gusa ugira ngo umugabo nicyo gisubizo cy'ibibazo. Mbese umugire wenda nimba ndi kumwe n'umugabo wenda nzabibona. Umugabo nibyo nawe ukwiriye kumushaka, ariko umugabo ntabwo ari we gisubizo cy'ibibazo, nta n'ubwo yashobora gukemura ibyo bibazo. Hari igihe wanatubayeho gutya wenda ukajyana uko dufite abagabo. Ntabwo kugira umugabo ariko gusubizwa, hari ibyo akemura nyine, hari n'ibindi biba byarananiranye nawe atashobora. Ujye usenga kandi ujye wizera. Nawe ntagutindiye dore buranije, kandi hano abakobwa agomba gutaha hakiri kare. Akira amavuta yo kwisiga nyine, ujye usenga Imana izajya igufasha. Ni ukuri murakoze rwose, nari nyakeneye cyane. Sawa, kandi nyine uzagaruke unsure tujye dufata ibihe byo gusenga. Ngaho murakoze. Yo, Imana ishimwe kuba mbonye amavuta yo kwisiga, wenda nanjye ndaza kugira uruhu rwiza nk'abandi. Umva Claudine, Karame, garuka mubaze gatoya. Nahagusangira wicaye. Kubera rero twari tuganiriye mu kanya, ariko ndagira ngo nanjye usengere, buriya mfite icyifuzo. Ubwo ndagira ngo usengere, buriya nanjye nubwo nakubwiraga kuriya nkubwira ntihangane, ariko kuri nanjye buriya mfite ikibazo, kandi ufashe gusenga byaba ari byiza. Mva buriya mfite umugabo nanjye yambereye ikigeragezo, nubwo mama nari igisubizo, ariko nanjye umugabo wanjye yambereye ikigeragezo cyane cyane cyane. Ariko nyine buriya ururebeye inyuma ntabwo amenya ibiri imbere muri rwo. Buriya nanjye mfite ikigeragezo, umugabo wanjye yarangoye. Uzi noneho ikibazo buriya mfite cy'umugabo wanjye, anyara ku buriri. Njyewe ntabwo mbyumva. Uratangaye, buriya afite umugabo unyara ku buriri imyaka iyo 7. Uriya mugabo w'igikwerere umeze kuriya aranyara ukagira ngo ni abana b'impinja. Umugabo wanjye anyara ku buriri, n'ukuntu musobanutse mu nzu buriya haraboze. Mbyukira amasuku n'ubu nananiwe, nari nicaye aha ngaha numva nazengereye kubera amasuku umugabo anyara ku buriri. Narasenze ubona mpora mu butayu ahantu hose bamusengera, ariko bimaze kundenga, bisigaye bituma ntakiranuka, kwihangana byaranze. Mbese nanjye naraguwe, narageragejwe, ndi mu kigeragezo gikomeye. Nukuri umfashe usengere mwene se, ndumva kwihangana bimaze kunanira, kumwihanganira byarananiye. Tanti ndumva bibabaje pe. Biragoye. Reka njye kuba by'umusengere, birababaje nanjye ubwo ndagowe. Twe nari ngukereje, ariko nyine ubwo nuko icyo cyifuzo nka mwene data ukimenye, ujye unyingingira Imana nyine ubwo nukomerewe. Yo nta kibazo, reka mbe ngiye, kandi mwakoze cyane muramfashije. Sawa rero. Mana ishimwe rwose mbonye aya mavuta. Ariko Mana, nubwo bwose ngo tugire ibibazo, hari ukuntu wenda uvuga ngo ahangaha wenda bizahakemukira, se nk'abari kuko muri rugo bameze neza, ariko rwose ni ikibazo ntigeze umugabo afite rwose, kwihanganira biragoye. Gusa basi ndamushima kuko umutima agize nibura. Ntabwo se rero narumye ko mbona wivugisha se wacitse ururondogoro, ibyo byagenze bite rwose wa mukobwa we mwiza? Umva mu by'ukuri nawe ari wowe byagutungura, kandi wenda ukanishima byaba ngombwa. Kagira inkuru n'umuntu wo kwibara rero. Umva gutera inkuru rero. Yimanukure yose yose yose. Mvuye kwa tantine mbaza ngo bimeze bite. Ubona umugabo we nyine umbwira ubwo umwanya. Ubona umugabo ukuntu ameze. Umugabo w'ikikwerere wambara ikositimu akagenda kimwe gifite ibintu by'ibiroso kimwe cy'ikije rwose kigenda mu muhanda, ubona rwose ari umuntu usirimutse ku buryo cyane rwose wanakwifuza kugera mu rugo. Uriya akwiye n'ibiro bya leta ubundi. Urebye ingeso afite ingeso. Baza. Niba ruriya ntabwo bimungwenge, numva ngo anamesa n'imyenda y'umugore n'amakariso byose ntatinye kumesa imyenda y'umugore, uvuga ngo anyara ku buriri. Ishyano ryaguye noneho rero anyara ku buriri, buriya aramuka amesa anyara ku buriri. Iyo niyo nkuru waba uramukiye, anyara ku buriri. Umuntu unyara ku buriri ari umugabo umeze kuriya, afite urugo nka ruriya, uriya mugore ashobora kuba amuhabiriza. Uriya mugore ni ingare ntansina wawe, ariko niba anyara ku buriri ibyo byo birarenze. Ahubwo rero kamubwira iyo nkuru nimara kuyumva ngiye kugenda nyandukura ahantu nyimanukure iyo nkuru ngiye kugeza mu kabari neza. Ugiye mu kabari ubu ndayinyweraho icupa. Inkuru nk'izo ngizo ziba zishyushye rwose. Ni ukuri ntabwo mbese bene iyo ngiyo nzanayishyura wumva.